amarasoe Yesa himbas Yesu nama himbas ke Isi naga do yeswe Yanyo jeshe jamarasoe Yesa himbas we Yesu nami we Yesu nama himbas we Isi naga do yeswe Yanyo geshe jamarasoe Yesa himbas Ya, iyi ni prayer and faith TV. Turabasuje cyane amahoro Imana itanga nabane namwe. Nje ndi Jamari. Wo turi kumwe ninde? Mazina yange nitwa Misigaro Protogene. Misigaro Protogene. Namwe mudukurikiye kuri prayer and faith TV. Turabasuje cyane amahoro Imana itanga nabane namwe. Aho muherereye hose n'ukuri tubasabira imigisha kuko mukomeza kubana natwe. Kandi n'iby'igikundiro n'umugisha tuba tugiriwe kuba mudukurikirana Imana yacu ibaho mu protogene dusengera Imana Mani ishobora byose uri Imana nyamana nta wakwingengwa kurwo n'isoni turi imbere yawe Imana turi imbere yawe tuzi ko ushobora byose cyo n'ikibi cyawe Imana turagushimiye Imana turagushimiye sinagiganira ishimwe uyu mwanya rero tugiye gukora iki kiganiro Mani ishobora byose reka ku bantu bose bazacyumva kizabahesha umugisha umuntu wese azacyumva mwami azarusheho kongera kukwizera no kukwiringira haleluya haleluya umuntu wese azacyumva azahemburwe nacyo urakoze mana tugirire neza ntabari twebwe mwuka wera w'Imana agarekane natwe mana ishobora byose utugirire neza urakoze rero ushimiye kuri Imana yumva kandi ukabumva gusenga kwacu cyo n'ikibi cyamwe izina rya Yesu Kristo amen nitegereje umusaraba haleluya o Yesu yadupfiriye ho ubonye nda Jeswe yanyogeshe jamarasoe Yesa himbaswe Yesu nama himbaswe Izina yeryo Jeswe yanyogeshe jamarasoe Yesa himbaswe Imani shimwe kukwihiza Samba moneza akanunganya imani shime iza imbaraga zibya zose ituma ye samba moneza akanunganya Yesu nkami Yesu nkama himbaswe izina
ryanjye ryogezwe arasoye Yesu ahimbazwe Yesu mwami Yesu mwami himbazwe izina rye ryogezwe yanyogesheje amaraso ye Yesu ahimbazwe Yesu mwami we Yesu mwami himbazwe izina rye ryogezwe yanyogesheje amaraso ye Yesu ahimbazwe yes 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 Imana iguhe umugisha cyane misigaro protogene ya muhezagirwe cyane muhezagirwe cyane nge namaze guhezagirwa ya protogene ni muntu ki ku muntu utamuzi ku muntu umubonye aribwo bwa mbere protogene ni muntu ki protogene ni umusore ukunda kuririmba yego ukunda kuramya imana no kuyihimbaza yego ni umusore protogene ni umusore yego yego aha umusore usa neza wambaye inkweto isa neza umurokore Yesu yakugiriye neza n'ukuri amen yego gucuranga cyangwa se mbere yuko ngira mu gucuranga waba warakijwe wakiri agakiza ryari yewe nakijwe 2007 aha nibwo wakijwe ngo nakijwe 2007 yego ibintu byo gucuranga wabitangiye ryari byo gucuranga nabitangiye 2019 2019 yego aha ejo bundi ejo bundi nese kunumva urumuhanga ku rwego ruhanitse ni 2019 ni 2019 ariko iyo kitari ni yawe ni yanjye kuko ntago watangira umuziki 2019 ngo kugeza ubu ngubu ubuzi gucuranga gutya utira ibikoresho yego gucuranga byakujemo gute gucuranga uko byaje buriya dufite imana yego dufite imana igendana natwe yego dufite imana ibana natwe iyo mana rero niyo buriya abasenga murabizi yego imana igiha amasezerano abana bayo ya imana iha amasezerano abana bayo niko imana bune ngiye nkimara gukizwa yego ngiye nkimara gukizwa nakunze kuba mu kuririmba ntangira ndirimbira muri korali y'abana yego ndazamuka njya muri korali nkuru nkomeza gukunda kuririmba cyane ariko nkanakunda no gusenga nkakunda no gusenga njya nkunda kubwira abantu nkabwira nti ibanga ni ugusenga ibanga ni ugusenga kuko gusenga hishemo byose gusenga ubwo rero nkunda gusenga Imana ikajya impa amasezerano ubwo byari bigeza 2013 Imana ikampa amasezerano mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye ndabyibuka ijambo rya mbere Imana yambwiye mwana wanjye uzavuga ubutumwa yo kubwiriza ijambo ry'Imana bisanzwe mu byumba noneho ku icyo gihe nabaga no mu cyaro bisanzwe biri aho ngaho ngiye nkibaza ariko ntari nasobanukirwa ariko buri ko umuntu agenda atindira n'Imana Imana igenda imusobanurira Imana igenda imusobanurira Imana ikagenda ibana n'umuntu nuko rero nkomeje nkomeje Imana mwana wanjye buriya ndambwira abantu nkabwira ni buri Imana Imana ntivuga rimwe nayo birira bivuga Imana ntivuga rimwe Imana ikomeza kunsanga igatuma abakozi bayo mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye ndabyibuka undi muntu aza kumanurira ahubwo ati mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye uzankorera mwana wanjye yongera asubiramo bya bindi bya mbere Imana yambwiye bijyanye n'ivuga butumwa yambwiraho byinshi hari byasohoye ariko hari n'ibindi bitegereje
ariko ibintu Imana yambwiye mbabwiza ukuri ni Imana ivuga kandi gasohoza njenge ntangarira Imana ya ntangarira Imana haleluya amina rwose ya ntangarira Imana ya ntangarira Imana iyi Imana yacu mureke tuyigumeho gusa ya ntangarira Imana ubwo ngubwo Imana aho yagendaga insanga ndabyibuka Imana irambwira ati rero mwana wanjye akira gitari mwana wanjye akira gitari yego ubwo mu buhanuzi Imana yambwiraga yampaye na gitari se nibaza nzacuranga iki ko nta ndirimbo mfite yego nta ndirimbo nari nakagira ariko mwana wanjye bigenze gutya bigenze gutya bigenze gutya nguhere umugisha mu buririmbyi ibintu nk'ibyo ibintu byinshi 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 ufite n'indirimbo zasohotse arizo mfite wakoreye muri studio yego zingahe ano kuvuga ngo ubu ngubu indirimbo zihari maze gukora maze gukora indirimbo ebyiri mfite indirimbo nyinshi ariko maze ngo ikina ngo ikina harimo tuzimana ingoma na Yesu nitwa wibivamo yego nizo maze gukora twagiye noneho gato ya kuri iyo ndirimbo imwe yawe ya ugiye kuturirimbira iyihe ngiye gucura indirimbo yitwa tuzimana ingoma na Yesu tuzimana ingoma na Yesu yego yego tuzimana ingoma na Yesu tuzaba muri cya gitaramo kizaba ari gitaramo cyabera banesheje isi tuzacinya kadiho turirimbira Imana kuri uwo munsi ibizaba bisanzwe tuzacinya kadiho turirimbira Imana kuri uwo munsi ibizaba bisanzwe maranishe imibabaro kubwirana ayo magambo vuba bidatinze turatashye amababa ubumba ngurutse agerayo tuzacinya kadiho turirimbira Imana kuri uwo munsi ibizaba bisanzwe tuzacinya kadiho turirimbira Imana kuri uwo munsi ibizaba bisanzwe yes yes iyi ni prayer and the face tv protogene ukijya muri studio bwa mbere ikintu cyaku ikintu cyakubangamye cyase ikintu cyaguteye ubwoba ni igiki mbese duha urugendo bwa mbere ujya gukora indirimbo muri studio Bwa mbere njye gukora niba muri studio rero kuko byose nk'uko nari nabivuze byose niyo yabivuze yakubwiraga ntubihishe rwose nk'uko nari nabivuze byose niyo ni Imana yagiye ibitubwira yego yari yarabitubwiye ayiwe yari yarabitubwiye Imana ishimwe uri Imana yari yarabitubwiye kuko byose ni Imana kuko aho ngaho navuze ngo mwana wanjye nkwaye gitari Imana ibimbwira yahise imbwira mwana wanjye uzagera muri studio ubwo ndacyari mu giturage sinari namenye iyo biva niyo byerekera namenye iyo biva niyo byerekera ariko wenda nsubiye aho ngaho gatoya ubwo
imana nyine ni imana ivuga kandi gasohoza yego nyuma yaho nagiye mbona indirimbo aha eh mbonye indirimbo za ibivamo tuzimana ingoma genda mbura n'izindi nyinshi noneho rero ubwo imana ni nziza yego imana nziza iravuga kandi gasohoza aho ngaho imana ingirira neza nyuma yaho rero 2014 imana ibicinzira amaje Kigali yego amasezerano yayo rero ndi kuyabona ari gusohorera Kigali ari gusohorera Kigali mu cyaro subwo kuko byari gukunda ntabwo byari ari nahantu naraye nkubonye ku mugoroba nayibonye kuri YouTube channel yawe mbira nabantu bahanyarukire bagusure yitwa bandikaho Protogene Misigaro Protogene Misigaro yes bagahita abona YouTube channel yawe unyuzaho ahantu bawagiye mu bitaramo naraye mbibonyeho wataramye neza nkiyo uri imbere y'abari abantu nyine wenda singuce mu ijambo uri budukomereze iyo uri imbere y'abari abantu ukibuka iyo mirimo ya kera wiyumva gute shimira Imana yego uko ni Imana isoza amasezerano kandi buriya hahirwa umuntu witegereza yego ku ijambo ry'Imana ravuga muri Zaburi ya 25 ku mirongo wa gatatu ngo siko bizaba mu wamutegereza nta uzakorwa n'isoni ngo ahubwo abava mu masezerano nta mpamvu niho bazakorwa n'isoni aho rero niho nagiye mbonera Imana niho nagiye mbonera Imana kuko niyo yari yarabivuze kandi ngenda mbibona bigenda bisohora rero aho ngaho iyo mbona ndi imbere y'itorero ry'Imana numva nshimiye Imana kuko buriya uyu murimo w'Imana duhuriramo na byinshi duhuriramo n'ucantege rwinshi kuko iyo mpagaze imbere y'itorero ry'Imana ndi kuririmba numva nshimiye Imana mu gihe akandi kantu gatoya duhuriramo n'ucantege cyane umuntu umwe ageze kumbwira nyitangira ibintu byo kuririmba nyine Imana igenda impa indirimbo yego iwacu aho nasengeraga umuntu umwe arambwira ati sha tiyarije kuririmba uzabireka ariko akubwiye harije kuririmba uzabireka kandi uwo muntu rero uwo muntu ibaze uwo muntu ni umudiakoni yego yaga kuri ku mukuraje yego akakubwira mwana wacu uzamuka mwana wanje komerezaho ahubwo harije uzabireka yego iyo mbyibutse ndi imbere tawe ry'Imana none ahubwo nshira hejuru ijwi nkarangurura havuga nti mana we yego ahubwo kuririmba ngo ahubwo bubiru kuririmba kwanjye oya ndabizi ndabikurikirana rero duhu ugiye muri studio uraririmbye ni igice cyakugoye ukigera muri studio okay muri studio ikintu nawe naragiye ko buriya Imana yakubwiye ibintu yabikubwiye kandi iguha Imana yanakwagura muri wowe kuburyo wariri ushobora kuririmba umuntu akibaza se bimeze ese uyu muntu bimeze bite nge nararirimbye narimbye pe producer nyine arabyumva avuga ati komeza aho nyine dufata indirimbo birarangira ariko urumva nyine kugera ahantu bwa mbere nawe urumva ntago bari bisanzwe ntago bisanzwe ugitangira kuririmba ugitangira ntago bisanzwe bora ibintu bidasanzwe oyi impamvu bikubajije hari umuntu nzi wageze muri studio nange narindiyo bahita producer aramubwira ati amafaranga yawe si inyanze ariko basi igenda ubanze wige ku ndirimbo yawe neza uyishyire mu majwi neza ubwo yaragerageje kumutoza abona ari kumutinza akazi ke kari gutinda aramubwira ati ubugiye witoze indirimbo yawe usahagaruke weho ntago ibyo byakubaye wenda byo kukubwira ati ubutashye wongera ubi oya yego koko wapi nge naririmbye harya mbere ukiriba mu cyaro waririmbaga muri korali yitwa ngo iki naririmbaga muri korali yitwa imbuzi imbuzi kwaya y'ahantu yitwa ku mugina turayisuhuje cyane abaririmbyi baho abantu bose baho ngaho turabashuhuje cyane Misigaro umuhungu wanyu ni umustari muri Kigali yego yego kubera Imana kutinze kubyikiriza kandi aribyo yego turirimbira kandi karirimba ndirimbo ko mu gitabo cyasi indi ndirimbo wateguye nta kibazo yari yose ubumva wateguye ubumva umutima wawe Yesa nyemeza Omuzi mbaraga Oh
Nje musengi teka Nacomba murana Danyi shuriye Ya mienda yose Yanyishuriye yanyishuriye ya mienda yose yambabari ibyaha atumanerate. Haleluya, Mani guha umugisha cyane. Yesu turamushimira cyane kuko yatwishyuriye imyenda yose akatubabarira ibyaha. Protogene, ni igiki kintu cyagushimishije ukimara kwinjira muri uyu muziki, ukimara kwinjira muri ibintu by'ubuhanzi? Ni igiki kintu uri kubona kiri kugushimisha ukumva kiragushimishije umutima wawe ku rwego utakekaga ko bizabaho? Ko ikintu kinshimisha njyewe ni ukubona ndi muri Kigali. Yego. Kandi abantu twagiye duhagurukana mu cyaro, yego, abenshi bagiye bagwagwana, gusa ndashimira Imana kuko ari ikinkomeje, yego, ni ikinkomeje si kubwanje ahubwo niyo. Ndashimira Imana rero kuko Imana ikimfiteho umugambi mwiza, yego, yego. Uba wumva bigushimishije kuba ukiri muri Kigali ukijijwe cyane rwose, uri gukora umurimo w'Imana cyane, ni ikintu gishimishije cyane. Protogene, ngiye ndashaka kugira ngo nkubaze nyuma y'icyo kibazo y'ibyagushimishije, nagira ngo umbwire nk'ikintu situation wanyuzemo kumvira kubabaje ukigera muri Kigali. Situation rero ngiyewe ngira ubuhamya bwinshi, ariko ubundi ngiye ngera muri Kigali mwaka 2016. Nawe ni ibintu bikomeye cyane, yego. Ubundi nakoze impanuka, nakoze accident ari ikomeye cyane, imodoka irangonga. Imodoka yarangonze. Ngera kure cyane, ntabwo byari byoroshye. Yakugonze utwaye cyangwa? Nagendaga n'amaguru mu muhanda. Yeah. Imodoka inturuka inyuma, n'uwo ngo twari turi mu cyerekezo kimwe. Yeah. Inturuka inyuma irangonga. Wenda abantu bashobora kubyumva bakumva ni ibintu byoroshye, ariko byari bikomeye. Urumva wese ujyanwa kwa muganga. Ubundi nta nakomeza aho ngaho. Ubundi ngiye nakoze impanuka ebyiri mu mwaka umwe. Turabigeraho wenda, ariko uya ahubwo bimbwira aka kanya. Imodoka yarangonze. Urumva nyine nahise nikubita muri kaburimbo. Imodoka ngongeye ahantu hitwa Karuruma. Yego. N'imodoka ngongeye hano mu Gatsata. Mu Gatsata, yego. Nikubita muri kaburimbo ngaramye. Jesus. Ubwo baranterura nyine, mva nahise njya muri koma birumvikana. Bangeza kwa muganga. Yo. Bampa imiti nyine barandamira, nshobora kuba namaze mbwira nk'amasaha nk'abiri. Uri muri koma? Muri koma. Yo. Noneho ubwo rero mvuye muri koma, yeah, ubwo nyine buriya nyambwira abantu nkababwira nti buriya ntihagire umuntu ukora agisida ntakomereke. Biriya bintu babikomeye cyane, yego. Buriya mujye mutinya mugire ubwoba. Buriya ngiye nkora agisida ntabwo nigeze nkomereka, nubwo naguye gutyo ariko ntabwo nakomeretse. Nta hantu wakomeretse. Ni ukuvuga ngo nicise ni nk'udushwaru aha mu mugongo. Ni nk'udushwaru uko niyo televiziyo y'imodoka yankozeho. Mugwa muri kaburimbo ko. Ubwo rero nkimara kunywa imiti yo kwa muganga, nkimara kuzanzamuka, numvaga ari ibisanzwe. None nabwira ngo nakoze agisida ntiyabyemeraga, ko yabonaga mvuga nta kibazo mfite rwose. Ibibazo ahubwo byagiye bizamo nyuma. Byagiye biza nyuma kuko ndabyibuka nakoze impanuka ari ku cyumweru, tariki 10 z'ukwa kane. Sinzabyibagirwa. Hari ku cyumweru mu gitondo. Mu gitondo ubwo nabwira ngo nakoze agisida ntiyabyemeraga, ubwo barakiye ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu. Ku wa gatatu rero ntangira kumva ibibazo, ntangira kumva umutwe, hatangira kuzamo ibintu byo kwibagirwa, ibintu nigeze ngira kuva nabaho.
ntagira kwibagirwa bigeza ego ko noneho kugeza ajya mbibwira abantu babyumve neza abantu rwose badukurikiye mu byumve umve kuntu byari bimeze nageze kuri rwa rwego ubona nshobora kukwaka nimero ya telefone ahubwo nti mpa nimero y'umuntu nyine ndayishaka ndabyibuka umuntu umwe yampaye nimero arambwira ati andika akajya mbwira 078 yambwira 078 handika 0 078 nkahita mwibagirwa ibaze akabasha ari umuntu ntawe nawibuka urumva ubwo bigeze aho umuntu aka gatelefone arivumbara nagende ko yabonaga atazi ibyanjye bidasobanutse ubwo rero ibyo urumva ni urwego naningezeho noneho ubwo nyuma yaho rero ubwo nakoze impanuka ariko cy'umweru ubwo hashira icyumweru ndabyibuka hari kuwa gatandatu mukuru wanjye yaje kundeba yaje kureba nyine ukuntu meze ubwo turyamye ninjoro ariko ntari nahagera muri njye haje mijwi icyo gihe haje mijwi ndabyibuka hari ku cyumweru mu gitondo ku cyumweru mu gitondo ijwi rinzamo ariko burya ntiwagenda ukabwira uriya muganga ari muganga twasenganaga kuri ibitaro by'i Kabuye ubu ngubu yaranitahiye Imana imuhire uko ridashira noneho ubwo ijwi rinzamo ariko buriya ntiwagenda ukabwira muganga ikibazo ufite musanga uwe mu rugo muganga rero mfashe umbwire nakoze agisida none mfite ibibazo bimeze bikari byo kwibagirwa byaranteye n'iki byose none wamfashe iki nta kindi twagufasha ikabuye nta kintu twagufasha ahubwo uragenda baguhe transiferi ujye kibagabaga ubwo bigenze gutyo rero muri iryo joro ryo ku cyumweru nibwo mukuru wanjye navuze yaje kundeba iryo joro yaje kundeba rero saa saba za nijoro uburwayi burahaguruka saa saba za nijoro rye tukimara kuryama rwose cyitwa twaringamye dukererewe mukuru wanjye kimara gufata agatotsi nabwira ntibyuka ibintu byanze buriya abantu batari barwara umutwe ntabyifurije ariko umutwe uraryana kandi umutwe urababaza umutwe urankubita ubwo uko wakankubise ndabyutse nshyizemo ipantaro nshyizemo ishati agakote ko kwifubika inkweto byuka ariko tugende nkabona nyine turi kwakwihanganye tukagenda mu gitondo ntabwira ngenda arwaye uriya rero iyo umuntu arwashe hari ahantu ushobora kugera ugasa nk'aho uvuga nawe atari kuvuga nawe ari uburwayi ugeze naho nabwiraga abantu nkabwira nti hagaho agahari kundi karahandurika reka karahandurika kuko ngenda arwaye njye kwa muganga mu gitondo kandi ndwaye ndembye njyewe ndajya kwa muganga ndabyutse ubwo arabyutse nawe ubwo ababwiye ari uncle wanjye utuye mu Gatsata twendaga gutura nagiye aramubwiye nuko baraje ariko wakwihanganye umwana ukajya kwa muganga mu gitondo abavuga nti njye rero ninjye urwaye kandi icyo gihe mwumve gukora kw'imana haleluya amina icyo kintu nkundira imana haleluya imana ishimwe cyane imana ishimwe imana yabanye nanjye mureke mbabwire bene data muri iryo joro nta n'amafaranga 500 nari mfite ku mufuka nta 500 nari mfite ku mufuka nari nduko pe kandi pe mu byagaraga niyo nyine ya mana ibigira ngo ikuremere ubuhamya nta n'amafaranga 500 nari mfite noneho rero ibintu by'imana kuko mu gipangu habaga motari bari kuntegera akamoto rwose nkajya kwa muganga ariko niyo ya mana ibigira ngo iremere ubuhamya umuntu ugomira nk'aho mbacitse sasa yimaze kuba nka saa 8 saa nijoro ndamanuka nyine ndabaga ngendeye kwa muganga nta 500 mfite yego ndamanutse rero ngeze muri karitsiye nyine kubera ngiye buriya ukuntu mbayeho nkunda kubana n'abantu nkunda numva n'abantu bose amahoro kandi nkakunda kugira inshuti z'abantu nibyo bikuriye umuntu ndabikunda ndabikunda cyane noneho hari abantu twari tubanye neza muri karitsiye nyine mugabo n'umudamu we niyo minsi nababwiye ko nakoze agisida ubwo rero noneho ndagenda ndakomanga muri iryo joro saa 8 ndakomanga abarwayi ni bubi papa none mwamaye ku mafaranga nkajya kwa muganga kuko numva uburwayi bumeze nabi bwandembeje
Parisa kasatse, Parisa kasatse. Umugore abona senyi sara imwe shakoshi. Yo. Aba yarayampaye, asenyi sara yakoze imyo mitangaza. Yego. Emba ndamanutse nikubise kuri kaburimbo kubigega mu gatsata. Magarika motari. Motari rero buriya rero yirwaye burwaye. Yego. Bune ngiye narategekaga. Narategekaga pe kubera uburwayi. Yego. Narategekaga. Motari. Je mwe navugaga amagambo atatu. Yego. Nakozaga sida. Ngira ikibazo cy'umutwe. Ngiye kwa mutwe wangarutse ngiye kwa muganga ikabuye. Kandi nta amafaranga 500 mfite. Tiyazane tugende. Kandi nijoro ayo masaha bundi batwarira igihumbi. Ndabizi. Ako yemera gufata senyesa. Nyine nizambaraga z'Imana. Okay, aho havuyeho rero. Ngeze kwa muganga. Ngerawe narembye ndenda gupfa noneho. Mutwari danje abaganga ndagiye masanga umuzamu abaganga bagiye kwipora injira ewana ubwo umuzamu yagenda akagenda atabazanye ewana ibintu bikomeye ubwo muganga hazira aza yirukanka araza byagenze bite nuko ndamubwira yanitse transferi ayanditse noneho nkundira imana cyangwa se buriya kiba ikintu kijyanye n'umutwe uko nigiteye yamaze kwandika transfer nta kinini yampaye nahise ntuza ubyemaze nko kuba nko mu masaha 9 n'ice cya saa 10 yego ama hantu nduhukira nyine mba ngiramyeho gatoya nta kinini igezamo nk'umuntu yuje kwa muganga mu gitondo urakeye rero numvaje magahenge mu gitondo agenda noneho ngiye kuri babandi nasize rero yego mu gitondo batangiye kumpamagara bimeze bite none nari kwa muganga ariko ndaje tujye kibagabaga okay ubwo urumva 500 narifite nayatanze ntayandi nta kindi kintu ntayandi sigaranye yego noneho rero kuntu nageze kibagabaga byo rero byo nashaka irakomeye ubwo imana ni nziza imana ibigire ngo iheshe icyubahiro nyine cyangwa se imana ndemere ubuhamya okay noneho ati wageze kwa muganga utere nta mafaranga ufite ndabyibuka kwakoresha amafaranga ya mukuru wanje itike yivaniye mu cyaro yivaniye mu cyaro tuba turayakoresheje rero tubateze kuri bisi ariko tugeze Nyabugogo tugiye gutega dore umutwe none ngo burakomera yego dore umutwe ngurankubita hahandi ndabyibuka shoferi yashyizemo umuziki mu modoka tugiye kibagabaga yego ya ni by'iziki atangiye cyo muziki nese nsakuriza hejuru nabwira ni shoferi ni udashoboye gufunga umuziki nasohoka muri nitegera indi yego yaranyumviye abafunga ngira kibagabaga amahoro ngira ariko nageze kibagabaga noneho urwaye bwikubye yo nageze bwikubye ndinjira ngo ngiye narategekaga ngiye narindwa bikomeye cyane birumvikana ngo nategekaga ngeza yo muganga yakubita amaso kuri transfer agahita buri muganga wese ahitaga agira gutya tuwagize ikihe kibazo nakoza accident ye baba we Simon yarakurengera wa musore tibundi ahita mwira tibundi wavire wakoza accident uvira mu mutwe imbere ntiwabimenye tahubwo barapfuye n'Imana nuko ubundi ngiye byangendekeye ubwo ntangira urugendo rwo kwivuza nyine ubwo nuko ndivuza gusa mbabwiza ukuri buriya kwa muganga ko wagiye urwaye niko uko nwa ngo uko ugezeyo umeze ni nako bakwakira yuje urembye cyane utanga babandi bazindutse bagezeyo namwe murabizi kibago bagari imirongo ibihari ako ndababwiza ukuri mu minota 30 nari maze kwivuza nanavuganye na dogiteri kwa nabonye dogiteri akubwiza ukuri dogiteri ubwo nyine ariko mbaza byagenze bite atambwira ati mpamvu nicyo nkundira Imana Imana ikora ibyananiye abantu Imana ikora ibyananiye abantu Imana ikora ibyananiye abantu noneho umuganga buriya kubwiza ukuri muganga ashyiraho akadomo nyine haba nyine ashyiraho akadomo ku byo agomba ashyiraho akadomo arambwira ati rero wakoze impanuka ikomeye ariko urihangana urwaye umutwe utazakira niko yakubwiye turihangana rwaye umutwe utazakira yego okay nuko ubwo rero mva aho ngaho banyandikira imiti nyine njya kuyigura hanze
urumva nta namafaranga y'imiti nari mfite birumvikana eh wahise utaha nta n'ikintu ati yo yakuye he rero nayo eh warayabonye yego eh nabwo naje kuyabona rero yego eh nabwo naje kuyabona twaje kuva ukibagabaga nyine tugiranya bugogo nyura ku muntu nyine nawe ngo mfite nakoza gisida ndabuga nemvuye kwivuza ariko ubu nta ubu tuvuga nta amafaranga afite kugura imiti dore imiti banyandikiye 2309 eh imiti ya mbere nanwe nayo yigoza 3309 yego akava ngo bise amafaranga yo kuyigura eh uko byagenze ya turi kwihuta kugira ngo duhe nabantu muziki tunasoza ikiganiro cyacu Dr yakubwiye ko uzarwara umutwe udakira na nubu ngubu birumvikana uwo mutwe ujye ugaruka oya imana yarabukijije pe eh imana yarabukijije eh no kuvuga ikintu kitwa umutwe kuri wowe shwi ushobora kugwara nk'abandi bose ariko reka icyo ngiki imana akinkuriyeho cyane ndi muzima ndashimira imana nta kibazo mfite no kuri imana ishimwe eh gusa nyine nkukora nabivuze nakoze impanuka ebyiri eh ya eh impano ya kabiri rero ni impanuka ya moto urumva ya mbere urumva haciyemo amezi abiri yonyine ita nkuri ya kabiri none impanuka ya kabiri noneho rero ikindi kintu kirimo moto yangonze ndi kumwe na mama yewe eh mama yari yaje kwisurira umuhungu we umaze iminsi ukoza accident umaze iminsi akoza accident ndiye kuna inabucura bwiwe eh yo uri gucura eh yego wa kana ke kanyuma babucura nabana be eh ubwo rero ubwo yego muherekeje atashye mutiraje twibere mu nzira y'abanyamaguru bisanzwe mu gatsata nabwo mutiraje yatwahuranyije duturutse imbere ha mutara tumuhanda araza twahuranye umukecuru ahubwo muri rigori nanjye uko nyine nanjye nakomeretsa aha ubwo umukecuru nti yaragitashye yabanje arivuza nyine nuko byagenze turashima Imana nese bwo iyo nta ngaruka ndende yakugizeho aya yo ntayo ya ni igisebe nagize hano cyarakize njya mbwira abantu kindi kintu njya mbwira abantu yego twasoze ikiganiro ntakivuze njya mbwira abantu nkabwira nti Imana njyewe yandemeye ubuhamya ariko ni njya mbwira abantu nkabwira nti njyewe ntimuzitege yuko nzababwira bwa buhamya nari umujura narasambanye ubwo ntabwo muzambona ntabwo pe yego eh ni ubuhamya njye Imana yandemeye uzababwira uburyo Imana yakurokoye impfu zitandukanye cyane ya eh nagira ngo tunyurizeho abantu akandi karirimbo tunganya rwose kitari yawe dusubirizemo abadukurikiye icyo nzi nuko Imana ikora Imana ikora ibikomeye kandi nayo bwo yarabyivugirira iravuga ngo ibasha gukora ibirenze cyane cyangwa se ibiruta cyane ibyo twebwe twibwira yarokoreye misigaro protogene nawe udukurikiye ndabizi ko mu bibazo urimo mu ntambara urimo ariko Imana yo yaciye urubanza Imana ishimwe cyane twagiye Shohora kubeshya uri mani sohoza masezerano uri mani shohora kubeshya uri mani sohoza masezerano uri mani dashohora kubeshya uri mani sohoza masezerano uri mani dashohora kubeshya Urimani dashobora kubeshya Urimani sohoza amasezerano Urimani dashobora kubeshya Urimani sohoza amasezerano Urimani dashobora kubeshya Urimani sohoza amasezerano Manishimwe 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 Manu soza masezerano Manu soza masezerano yabera Manishimwe
Alleluia. Benedata. Haribu wizeye umwimana. Haribu wizeye. Ukabye ibyo wabwiye umwimana bizasohora. Alleluia. Benedata mukomeze mutegereze Imana. Ni Imana ikora. Nubwo waca mu bikomeye, nubwo uri mu bintu ubona nawe ubwo ubona bidasobanutse, ariko Imana ijya ibisobanura. Imana igasoza amasezerano abera. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe. Uri Imana idashobora kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano. Ni prayer and festive turacyakomeje gutarama ariko nanone turi ku musozo rero nagira ngo niba hari nk'indirimbo nyine wumva n'ubundi wari wateguye uyituririmbire turi gusosa. Ugeze mu gihe gikomeye cyane
intwari zamaze kunanirwa unahimparane nuka wera ngwino ganze imitima y'abantu bawe nuka wera ngwino ganze imitima y'abantu bawe mana sabi abanyarwanda abatakuzi bakumenye mana hembu itorero abasubiye inyuma bagarure mu nzira ukawera ngwinuganze imitima y'abantu bawe ukawera ngwinuganze Oh, mukawera we mukawera ngwino ganze imitima yabantu Oh, mukawera we mukawera ngwino ganze imitima yabantu bawe Yes, yes, yes. Mukawera ngwino ganze imitima yabantu bawe Yes. Misigano protogene Imana imuha umugisha cyane umusore mwiza ukijijwe uhagurukije ushobora kugukenera bakavuga bati misigano protogene twamutumira gute misigano protogene twamubona gute muri mu bitaramo turi gutegura dore ku bitaramo muri iminsi bifunguye wababwira adresse yawe cyangwa se mbere y'uko izitanga nagira ngo nkubaze kugira ngo umuntu agutumire abe waza muri konseri ye nateguye konseri kuyizamo byansaba iki Ana kimwe ni ukuntumira gusa ukambwira nge nanjye nkaza icyo gusa yes namba yawe nimero yanjye 0783 634 6 abari hanze ni ukuvuga urabanza ushyiraho akamenyetso ko guteranya ushyiraho 250 uhita ushyiraho 78 kangahe 3 6 6 6 7 yes imana ibaho umugisha cyane nagira ngo dusoreshe indirimbo yo mu gitabo kandi namwe bakunzi ba Prayer and Fest TV turabashimiye cyane kuko mwabanye natwe mu kiganiro imana ibaho umugisha nakagaruka imana ibahezagire Kugerayo niho mwandura
Pawulo yaravuze ati tuzabana iteka ryose niko iryo sezerano uri nsohoreze tubane no Sezerano Imana ishimwe uri nsohoreze tubane no muri isi uhoro ndengera iryo sezerano uri nsohoreze Iryo sezerano iryo sezerano uri nsohoreze tubane no muri isi uhoro ndengera nungenze utyo mwami nungenze utyo mwami umwuka nuhera Jesus aho batayipa nibwo rero nibwo nzakumva oh haleluya ukunzi mukiza Imana ishimwe iratiri imbere yawe ko tusa nibwo nzakumenya mwami nibwo nzakumva oh haleluya Nibwo nzakumenya ukunzi mukiza niratiri imbere yawe ko tuzahorana Imana ikumugisha cyane Amen.